Iki ni igice cya kabiri kigaruka ku mirire. Ubushize twababwiraga amafunguro y'ingenzi umuntu agomba gufata ku munsi. Uyu munsi noneho reka twivugire ku isukari. Ariko isukari tuvuga ni isukari yingiyi isanzwe dushyira mu gikoma, mu cyayi cyangwa se ahandi hantu hose ushobora kuyongeramo. Uyu munsi noneho tugiye kureba bimwe mu byo dufata biva mu nganda ariko biba byongeyemo isukari. Turebe tugereranye utiko tw'isukari dutoya tuba turi muri ibyo biribwa cyangwa se ibinyobwa dufata mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reka duhere kuri jus yingiyi isanzwe bamwe bakunze kwita ngo ni jus ya orange. Burya mu bipimo ngenderwaho ku isi yose, jus ya orange cyangwa se umutobe ukozwe mu macunga ukorewe mu nganda ugomba kuba urimo byibuze utiko 4 tw'isukari twiyongera ku biba birimo kugira ngo ibashe kuryohera kuriya. Ariko kandi ketchup yingiyi dushyira mu biryo, wari uzi ko irimo utuyiko 8 twose tw'isukari. Utu ni tumwe dutoya twaba twongewe muri ketchup kugira ngo ibashe gukoreshwa kakazi gasanzwe. Aho wari uzi ko za energy drink dufata urugero nka Red Bull haba harimo utuyiko 6 tw'isukari twongewemo kugira ngo ibashe kumera kuriya. Naho ibinyobwa bimwe na bimwe biva mu ruganda rwa Coca-Cola nka Fanta ya Coca haba harimo utuyiko 9 tw'isukari twongewemo muri mililitiro 375. Mu gihe kizwi nka coconut water benshi bakunze kugura muri za supermarket haba harimo utuyiko 2.5 twongerwa muri mililitiro 250 coconut water. Naho ikizwi nka iced coffee cyangwa se ikawa ikonjesheje hajyamo utuyiko 11.5 twiyongera muri iyi kawa muri mililitiro 500 z'icupa ririmo iced coffee. Tukivuga ku isukari, kagakebe kazamo Fanta ya Coca-Cola hongerwamo isukari ingana na 30%. Naho muri ketchup ya Heinz iyi ngiyi haba harimo 26% y'isukari mu bigize iyi ketchup. Ni mu gihe muri za cereale ziza zifunze bakunze guha abana mu gitondo haba harimo 5% y'isukari mu bigize ibi biba byateguwe. Muri shokora ya Stickers ahangaha haba harimo 5% y'isukari mu bigize iyi shokora yose. Muri keke byibuze 5% y'ibigize aba ari isukari. Naho muri za biscuit ziba zivanze na shokora ahanini haba harimo 4% by'isukari. Turebye ku mbuto, mu mwembe burya ngo haba harimo garama 45, naho mu muneke haba harimo garama 14 z'isukari. Watermelon igira garama 17 z'isukari, ariko hatuba dufatiye urugero ku biringaniye apana ikinini cyangwa gato cyane. Mu nkeri haba harimo garama 7 z'isukari. Avoka ni nayo igira isukari nke cyane kuko ifite 1/2 cya garama 1 y'isukari. Ipera rimwe riba rigize na garama 5 z'isukari, naho ipapayi imwe ikaba yifitemo garama 6 z'isukari. Ngibi bimwe mu bintu dusangamo amasukari ndetse n'isukari yongerwamo muri bimwe mu biribwa dufata. Uyu ni umunota w'ubwenge.